abapfapfa bari kuri za cappuccino, abapfapfa bari kuri za African tea, abapfapfa barimo kurya za baga, abapfapfa barimo kugira ngo tabapfapfa ni gihe cyo kwambara ubusa, ni gihe cyo kugira ngo hayiwe yabaga mwamenyaga ku gihe cyageze. Tukareba ko tutagwa ku kirwa cy'Imerita. Ha! Nabantu mwe mwaretse tukaba maso tukamenya ikimana idushakaho. Tukimakaza ikimana ishaka. N'ikimana itabakoreye, Imana irarambika. Imana yarabambitse. Imana irambika, yarabambitse. Imana ibaha icyubahiro. Imana ibaha ibyo nta kintu Imana itabahaye. Nta kintu mwashinze Imana. Nta kintu mushobora gusha. Nta rubanza mwashinga hariya ngo muburane n'Imana muyitsinde. Nta kitabakoreye. Nta hantu itabashyikije. Nta hantu itabagejeje. Nta cyubahiro na kimwe itabahaye. Ariko mwibagiwe. Nongeye kubaha ikaze nanabasuhuza inshuti bakunze Bumbavu TV online. Uyu munsi ni ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi umwaka w'2020. Ni umunsi mateka yacu ufite igisobanuro, ariko ntabwo ari byo tugiye kuvugaho gusa. Abantu mwese mwagize uruhare mu gikorwa cyakozwe kuri iyi tariki kandi mukaba munakibihagazemo neza, reka mbabwire ngo muri abantu b'abagabo cyane. Hanyuma rero tubahaye ikaze kandi ku kiganiro tugiye kugira, ndetse si n'ikiganiro hanini, ni ubutumwa buraza kwibanda ku ijambo ry'Imana. Tugiye kubugezwaho na Pastor Ninzi Fideli Rwema, ni we ugiye kutuganiriza. Reverend Rwema rero murabizi ko atari umushyitsi kuri iyi channel yacu y'Umubavu TV online. N'ubusanzwe dusanzwe tuganira mu biganiro bitandukanye, akatuganiriza ku ngingo zitandukanye zigendanye cyane cyane n'iyobokamana n'icyo abapasiteri bakora mu rwego rwo kugira ngo bagire uruhare mu guteza imbere igihugu cyabo, baba barimo bagire uruhare mu gufasha rubanda, ari nabo babandi bahinduka n'ubundi bakaba abayoboke babo. So rero hari inyigisho nyinshi tugenda tumwigiraho, tugenda tumukuraho. Kuri inshuro rero aje kutugezaho ubuhamya, ubuhamya bushingiye ku butumwa bwiza, bushingiye ku buhanuzi. Iyo mvuze ubuhamya nyine ni guhamiriza ibyo araba afite mu mutima we. Niwe rero tugiye kuganira, tugiye kumva ijambo ry'Imana na Pastor nk'uko nari muvuze haruguru. Hanyuma rero sinananirwa gushimira mwe mwese mwabaye inshuti nyanshuti. Burya umuntu wese uzakubwira ngo aragukunda nta kintu araguha, uwo muntu rwose uzamubwira uturwo rukundo rwawe rujyana ahandi, kuko nta kibigaragaza. So rero niyo yaba ari bombo yo kugati rwose. Burya ntugire ngo kuba waraduhaye subscribe tubifata nk'ibintu byoroshye, turabikomeza cyane. Nubwo biduha twebwe akazi kanini ko kumenya ko hari abantu badukurikira kandi tugomba kugira ibyo tubaha bibafasha kugira ngo bagubwe neza, banakomeze nyine banatwongerera icyizere baduhaye. Gukora subscribe cya mbere ubuduhaye icyizere, icya kabiri bikongerera amahirwe yo kubona ibiganiro byacu kandi ku gihe, bituma rwose ubu wa mbere mu kubona ibiganiro tukugezaho. Ntubibone impita gihe, ntubirirwe ujya gushakisha utama mega yawe waguze muri telefone, kuko kuri ubu ngubu rwose ntabwo twavuga ngo amafaranga arahari ku buryo bushimishije. Amafaranga ubu ngubu yabaye ingume, yabaye ibura, ntabwo ahari neza ku buryo nayo wabona wajya uyatagaguza, nyamara ku kintu cyoroshye. Umuntu rero utagwa subscribe nta kindi kintu yaguha, uwo muntu rwose nta kindi kintu yaguha. Nk'ubu ngubu twavuga duti hari abapasiteri dukunda kuganira bo, wenda babazi ibibazo duhura nabyo, yaba ibya kamera, yaba iby'iki. Gusa nitukubwira ngo dufashe wenda tugure kamera, wabyumva neza, wabyumva vuba, ariko utaraduha subscribe birasaba ko rero bibanza guhera kuri ako kantu gatoya, n'ibindi bikazaza. Kuko iyo turi kumwe n'abapasiteri nk'aba ngaba bo simba n'ababeshya baba babyumva banahari, kamera iradutenguha ukabona turayizinze turagiye. So ubwo rero nidukenera no kugura iyindi, tuzitabaza abantu mudukurikira, inshuti zacu mwebwe nyine tuba hafi cyane, nta bandi dufite, nta bandi baterankunga dufite, ni mwebwe. So rero reka twumve ubu buhanuzi Pastor Rwema azaniye Abanyarwanda, hanyuma rero tumuhe ikaze, tuguhaye ikaze Pastor kuri Kumubavu TV online, tuguhaye ikaze kugira ngo uganirize Abanyarwanda bagize baradukunze kamera birumvikana. Nawe rero kuba waraje ni byiza, kuko wabaye umwe mu nshuti zacu, nawe uri inshuti yawe. Ya murakoze. Mbanje gusuhuza inshuti z'Umubavu TV online,
ndetse numubavu.com. Imana ibahe umugisha. Mboneyeho no gushimira umugaragu w'Imana Teonsenge Imana. Imana nikugirire neza, iguhe umugisha kuko uba wakoze kandi urukundo ufite ufitiye abanyarwanda. Imana igihugu guhera umugisha. Bene data, umugaragu w'Imana n'ubundi ugarutse imbere yanyu, ni Reverend Rwema Fideli Ninzi, ni umugabo. Ndagira ngo rero mbashimire ku bw'umwanya muduha. Turabagabo bwo guhamya Kristo, turabagabo bwo guhamya ibyo Imana yakoze, turabagabo bwo guhamya imirimo ikomeye Imana yagiye ikora. Turabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana nibahe umugisha. Arabo duhuje imyemerere mu kwemera Kristo, ndetse nabo tudahuje ariko duhuje ku Mana imwe, abayisilamu, wasalamu aleko, ndabashuhuje. Iyo ni ndamutso yanyu, kandi iyo umuntu ayivuze murishima, mukavuga mutu uyu ni mwene data, mukamubona muri angere yuko twese dukurira Imana imwe. Imana rero ibahe umugisha bene data abadukurikiye. Rero reka ntangire iki kiganiro n'isengesho. Data, turagushimira, turaguhimbaza, turaguha icyubahiro, turamamaza imbaraga zawe, turavuga gukomera kwawe. Uri Imana idasanzwe, uri Imana y'imbaraga, uri Imana ifite ubutware, uri Imana ifite ubushobozi. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ndagushima, ndaguha icyubahiro kuko uri Imana idasanzwe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Turagushima kubw'igihugu, turagushima mwami kubw'ibyo ukoze mu gihugu. Izina ryawe nirihimbazwe. Turagushima kubw'amaboko ya, turagushima kubw'umugisha watanze, turagushima kubw'imvura irimo kugwa igahehereza igihugu, ikanetesha igihugu. Data, turagushimira, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tugarutse hano ku mubavu online, turasenze kugira ngo nyakubahwe Imana, umuntu wese uzumva iyi message, uwiteka Imana nyiringabo izamuhindure mu izina rya Yesu Kristo. Dufite Mesiyo, mwami Imana yacu, yo gutangaza imesaje yawe yo mu gihe cya nyuma mu izina rya Yesu, ko kubwira abantu ko wengereje kugaruka gutwara itorero ryawe. Mwami Imana yacu, niyo mpamvu tubwira buri muntu wese ukurikiye Umubavu TV ku gihe cyo kwiyeza, ku gihe cyo kwitunganya cyari iki ngiki, twe kuba banyiranziha nejo, ahubwo tumenye ko igihe cyacu kigeze mu izina rya Yesu. Ngaho tugirire neza buri muntu wese mu ruhande rwe, mwami umwiyereke, kandi iyi message ndayisengera kugira ngo uzayumva wese izamuhindure mu izina rya Yesu. Amen. Bene data, abakristo bavandimwe, nshuti z'Umubavu TV online, ndabahaye ikaze. Maze iminsi n'ubundi ntarimo kuboneka ku Mubavu, ariko kandi ntabwo nari nabirengagije. Nzi ko maze kugiraho inshuti, nzi ko maze kugiraho abavandimwe. Bene data, nari mu gihe cyo gusenga. Hari igihe tujya tugira, iyo turimo kurangiza ukwezi, tujya dusengera ukundi kwezi tujemo. Hari icyo gihe twakise guha Imana icyacumi. Donc dutangira iminsi itatu, tuyita iminsi itatu yo guha Imana icyacumi. Icyo cyacumi ni gahunda tugira twihaye. Tuzi ko Imana yatanze iminsi 30 y'ukwezi. Murabinzi ko ku kwezi Imana imaze nk'umuntu ufite umushahara atanga kimwe cy'icumi. Akavuga ati noneho reka njyane kimwe cy'icumi cy'umushahara wanjye Imana yampaye, cyangwa se njyane kimwe cy'icumi cy'umusaruro nabashije kubona, akagishyira Imana. Rero ndagira ngo mbabwire, hari n'abatafite ako kazi cyangwa batabashije kubona uwo musaruro. Ariko akavuga ati mu minsi 30 Imana yampaye yayimpereye ubuntu. Reka mfate iminsi itatu mbashe kuba imbere y'Imana, mbashe gusenga, mbashe kuyishimira, mbashe kugerageza ukwezi kuje, mbashe kugerageza ukwezi gutangiye. Iyo gahunda niyo tuba turimo. Iyo ukwezi turi mu mpera z'ukwezi tuyifata, dukunze kuyikora ku itariki 28, 29 n'itariki 30. Donc urumva ko twayishoje jo hashize ku itariki 30 z'ukwezi kwa 9. Aho niho twarangije ayo masengesho. Uyu munsi rero
dutuje dufite ikimana yatubwiye reka mbabwire iyo dusenga imana iravuga banyarwanda banyarwanda kazi iyo dusenga imana iravuga iruruka ikavuga igatanga amasezerano ikavuga ngo bana banje ikavuga ngo bwoko bwanje hari icyo ngambiriye gukora hari icyo ngiye go reka mpubwire imana yatanze akanwa harabapagani cyangwa se abantu babahinyura ibyima bakavuga batari ku imana ivuga ite imana yaguhaye akanwa nayo ifite akanwa iravuga imana yaguhaye amatwi nayo ifite amatwi irumva imana yaguhaye amaso nayo irayafite ntabwo yiyibagiwe irayafite irumva niyo mpamvu tuje hano kubabwira icyo imana yavuze ntabwo ushobora kubyumva udafite donc hari uburyo hari urwego ugomba kugiramo kugira ngo wumve umugambi w'imana cyangwa se ubashe kumenya intego y'imana cyangwa se ubashe kumenya ngo imana irimo iravuga iki muri iki gihe ndagira ngo nkubwire ibyo ntabwo wabyumva utari mu mwuka hari urwego ugomba kuburimo hari aho ugomba kubuhagaze hari position imana igomba kukubonamo ikaguhishurira ibyayo niyo mpamvu tugarutse ku Mubavu TV kubabwira iby'imana yavuze kubabwira iby'imana igambiriye idushakaho mana ishimwe cyane ngo rero bene data tuganira ijambo ry'imana riri muri Yesaya ibice mirongo Yesaya Isaya turasoma Isaya ibice ni 59 umurongo wa mbere turageza nibura turageza ku murongo wa gatatu reka twumve iki ijambo ry'imana rivuga hanyuma dukomeze Yesaya ibice 59 umurongo wa mbere turageza ku wa gatatu Isaiah chapter 59 verse 1 up to 3 dore ukuboko kw'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu n'ibyaha byanyu nibyo biyitera kubima amaso ikanga no kumva erega amaboko yanyu yahindanijwe n'amaraso intoki zanyu zandujwe no gukiranirwa akanwa kanyu kavuga ibinyoma n'ururimi rwanyu ruvuga ibibi by'ibihwehwe Benedat ni message ndagira ngo mbabwire akamaro k'umuhanuzi nukumva icyo Imana irimo kuvuga akaza akakigeza ku gihugu akaza akakigeza ku itorero ryayo akaza akakigeza kuri rubandanya mwinshi akababwira ati mvuye ku musozi mvuye gusenga mvuye mu masengesho hari icyo Imana irimo kuvuga hari icyo Imana irimo kutubwira hari kimana irimo donc iyi message nakagombye kuyitanga mu rutsengero ariko mwese murabizi ko turi mu gihe cyo kwirinda covid 19 urabizi ko nta insengero zifunguye ni nkeya ndagira ngo rero nkubwire nje gutanga iyi message kuko imana yambwiye ngo tuyitambutse kugira ngo ibashe kugera ku bantu tuyitambutse kugira ngo ibashe kugera kure haleluya umaze igihe kinini urimo gusenga urimo kwinginga imana urimo kubwira Imana uti ni kuki ntakubona ngo nsohoreze amasezerano yawambwiye urimo kubwira Imana ni kuki ntarimo kubona uza gusohoza umugambi wawe ku buzima bwanjye dufite abantu benshi babitse amasezerano dufite abantu benshi bafite za agenda z'iby'Imana yababwiye bakandika ariko babategereje imyaka ibiri bakaba bategereje imyaka itatu bakaba bategereje imyaka ine donc bakaba banategereje n'imyaka irenga itanu cyangwa se cumi akaba yibaza ati niki gituma isezerano ryanjye ridasohora ku Imana yambwiye kuzangirira gutya ku Imana yambwiye kuzandwanya ku Imana yambwiye kuzanshyigikira niki gitumye bitarabaho muri iyi myaka kwari myinshi abantu bakaba bameze nk'abarambiwe ariko nzanye ijambo rigukebura nzanye ijambo rikubwira ngo Imana ntabwo yananiwe kumva amasengesho y'usenga Imana irayumva amasengesho usenga Imana yayahaye umwanya ariko imaze kugenzura imaze gusuzuma isanga ibicumuro byacu ari byo biyitandukanya n'urukundo rwayo ari byo bidutandukanya ari byo bitujyana kure y'umugambi w'Imana ari byo bitujyana kure y'intego y'Imana bene data ndagira ngo nkubwire Imana ntishobora kukwima icyo yakubwiye ngo igire undi giha Imana yabikubwiye ikabumbura kanwa kayo ndagira ngo nkubwire ngo n'ubundi zabikora donc icyo Imana igambiriye ni ukugira ngo igukorere icyo kintu ni ukugira ngo Imana iguhe icyo kintu wayisabye icyo yagusezeranyije igisohore ariko kugira ngo Imana igusohore amasezerano yawe uhagaze ute
uyu munsi turabona abantu barimo kubyina babyina basimbagurika bagira gute bavuga bati nje yambwiye gutya nje yambwiye ko izangirira gutya nje yambwiye ko izankorera ibitanga nje yambwiye ko nzamamara nje yambwiye ko nzagenda mahanga ariko ndagira ngo nkubaze iryo sezerano ryawe uryitwayemo gute iryo sezerano ryawe urihagaze mute nje yambwiye ko nzaba famous nje yambwiye ko izangirira gutya nzaba a great man a great woman nje yambwiye ko nzaba gutya nzaba umuntu w'igitangaza nzaba hero nzaba intwari mu muryango wo mvukamo ariko ndagira ngo nkubaze uhagaze ute munyarwanda munyarwanda kazi uhagaze ni wowe urimo kubwirwa iki reka mbabwire bene data ijambo ry'Imana ratubwira ngo dore yakweretse ibyiza dore yakweretse ibyo gukora impamvu Imana yagusigaje ikirete nukugira ngo utunganye bitari bitunganye impamvu Imana yagusigaje mu muryango nukugira ngo utunganye iby'imiryango itari yaratunganyije nukugira ngo uhagarare mu cyuho munyarwanda munyarwanda kazi unteza amatwi ndagira ngo nkubwire iyi message ni gukebura ugaruke kumana ndagira ngo nkubwire iyi message ni gukebure ugaruke ku birenge bya Kristo hari ikintu Imana yagusigarije ntabwo Imana yagusigarije kuba mu matiku ntabwo Imana yagusigarije kuba mu ntonganya ntabwo Imana yagusigarije kuba iburwangano ntabwo Imana yagusigarije kuba amacakubiri hari impamvu Imana yagusigaje hari impamvu Imana yagusigaje iyo mpamvu niyo ugomba gukora iyo mpamvu donc uruhare rwawe ni rwo ugomba gukora kugira ngo Imana na izi sohoze isezerano ryayo Imana irimo irakureba ikagusanga ahantu habi aho yagusezeranirije ntabwo ariho ugihagaze ndagira ngo nkubwire ukuye kugaruka ku rufatiro ndagira ngo nkubwire ukuye guhindukira munyarwanda munyarwanda waburi hano mu Rwanda waburi mu mahanga uri muri diaspora kugira ngo Imana isohoze amasezerano yavuze kuri iki gihugu ninje nawe ishaka kugira ngo dukore umugambi wayo ninje nawe ishaka kugira ngo dukora iki shaka Imana ishimwe cyane ndashaka tumenye Imana kuko turayizi ndetse twarayitiriwe twitwa bahaba Imana twitwa bansenga Imana twitwa bansengi yaremye twitwa barunaka banyirangira Imana ayo masina yose agaragaza ko tuzi Imana ariko ibyo dukora birabihakana Banyarwanda kazi mu nteza amatwi ndagira ngo tugaruke ku Mana tuyisobanukirwe iyi Imana yo twitiriwe iyi Imana yo twashatse iyi Imana yeguriwe igihugu cyacu ni Imana itadushaka mu kibi ni Imana itadushaka mu cyaha ni Imana itadushaka mu bukozi bw'ibibi ni Imana itadushaka mu matiku ni Imana idushaka ko twibumbira hamwe tugakunda igihugu cya ndetse tukanagikorera ni Imana irimo kuduhamagara kuyikunda ni Imana irimo kuduhamagara gukunda mugenzi wawe nkuko wikunda ni Imana irimo kuguhamagarira gusenga ndetse ukarwanira urugamba rwiza ukarwana intambara nziza yo kwizerwe nk'iyo Kristo adusaba kurwana banyarwanda kazi turi ku musozi Imana aratubwiye ngo bana banje nimubwire bene wanyu nimubwire itorero ryanjye torero ry'Imana ni wowe ubwirwa ndagira ngo nkubwire iyo tuvuga itorero ry'Imana ntabwo tuvuga iEglise runaka ntabwo tuvuga umusigiti runaka itorero ry'Imana ni wa muntu z'Imana ni wa muntu z'ikijambo ry'Imana risaba nashaka bakoresha Qur'ani nashaka bakoresha Bayibuli turabashaka mwese muce bugufi mushake mu maso y'Imana nidushaka mu maso y'Imana turabona igitangaza nitumera nk'abandi baterera umusozi wa Salomoni Imana yamubwiye ngo abazawuterera ngo nukuri nzakiza mugiga naho izaba igenda kumanywa umwambi wo kurimbura naho uzaba ugenda kumanywa nzawukuraho nzawufata nzawuhagarika banyarwanda kazi muhaguruke dushake Imana muhaguruke tugaragaze urukundo tugaragaze indangagaciro z'Imana indangagaciro Imana idushaka ko tugaragaza ni urukundo rutwikira ibintu byose urukundo rutsikamira ibintu byose ndashaka tugaragare nk'abantu bihaye Imana koko bene data ibintu Imana yadukoreye mu gihugu ni byinshi Imana yadukoreye ibintu bikomeye Imana idukorera ibintu bihambaye Imana iduhindurira amateka Imana iduha igihugu Imana iduha umurwa mwiza nka Kigali Imana iduha umurwa mwiza ufite imihanda myiza ndagira iduha umujyi ufite amashanyarazi iduha igihugu gifite amashanyarazi rikode zigenda zivuga ibintu byiza mu gihugu zikavuga ngo hari amashanyarazi zikavuga ngo hari amazi zikavuga ngo hari imihanda myiza zikavuga ngo hariho ibinibi ariko imitima y'abanyarwanda ndagira ngo tugaruke ku Mana Imana yaduhaye ibyo ngibyo reka tuyibuke
ubuke nta kintu twasabye imana nk'abanyarwanda yatwimye nta kintu twasabye imana nk'abanyarwanda yigeze yanga kuduha buri kintu cyose cyo twasabye imana yaragikoze reka twibukaho imana yagiye dukura abanyarwanda reka twibuka intambara imana yagiye turwanirira reka twibuka matiku reka twibuka ibyagiye biba byose imana yagiye turwanire ikaturengera wowe wasigaye ndagira ngo nkubwire ikimana igushakaho nugukora ibyo gukiranuka nugukora ibitunganye mu maso h'Imana nukwirinda ikibi cyari cyo cyose cyagutandukanya n'ubuntu bw'Imana Imana ndagira ngo mbabwire hari ibintu igenda ibashinza hari abo yahishe mu busabusa hari abo yarwaniriye ndetse akaga kabagezeho Imana ikabarwanirira Imana ikabatabara Imana ikerekana ukuboko kwayo Banyarwanda twageze aho turibagirwa hari ibintu birindwa Imana yambwiye ngo irimo kurega urwanda hari ibintu birindwa Imana yavuze irimo kubwira abanyarwanda ko tugomba kubyirinda ibyo ni ibyaha byadutanyije n'Imana ndetse ni ingamba zirindwi dushobora gukurikiza tukabona mu maso h'Imana tukabona ubwiza bw'Imana bene data dukuye kumenya ngo Imana irahari bene data dukuye kumenya ngo Imana irahari kandi iradushaka irashaka umugabo n'umugore irashaka umugabo n'umugore gore irashaka umwana abe mukuru abe mutoya binjimbe abe umwangavu Imana iragushaka Imana ishimwe cyane hari ibyo dukeneye nk'u Rwanda hari ibyo dukeneye nk'itorero ibyo ngibyo kugira ngo tubigereho nuko tugomba gukora umugambi w'Imana nuko tugomba gukora uruhare rw'Imana nuko tugomba gukora icyo Imana idushakaho mbese Imana iki gushakaho ni iki si ugukora ibitunganye ukagendera mu bitunganye mu binezeza Imana Bene data ba Kristo bavandimwe ndashaka kubabwira intego y'Imana ndashaka kubabwira umugambi w'Imana ni mwiza ku buzima bwacu ni mwiza ku gihugu cyacu ariko banyarwanda kugira ngo tuwugereho kugira ngo tuwubemo biradusaba gukora iki dushaka biradusaba ubushake bwayo ko tubukurikiza Imana ishimwe cyane bene data reka tujye imbere y'Imana turire kubw'ibyaha byacu Imana iraturega gusayisha rwose twakoze ibyaha twakoze ibyangwa n'amaso y'Uwiteka twibagiwe byasengesho ryo twasengaga tubwira Imana ngo ibintu bikora tuzaba mu nzu yawe hari reka twe kuba nk'aba wa mugani w'abanyarwanda bavuga ngo ngushize impumu yibagirwa icyamwirukankanaga twabaye nk'abanshize impumu twabaye nk'aba ushize impumu twakurikije ayo mazina yacu ye twita abana bacu cyayandi ngushize impumu twibagiwe icyatwirukansaga twibagiwe icyatubabazaga twibagiwe icyo twajyaga dukurikiye kumana turacibagirwa bene data ni mwibuke iby'Imana yakoze ni mwibuke iby'Imana yabakoreye nta muntu numwe muri iki gihugu udafite iki Imana yakoze kuri we nta muntu numwe udafite ineza y'Imana yabonye mu maso ye mwambi wa satani Imana yarawufashe umugambi wa satani Imana yagiye ukurinda akaga n'amakuba Imana yagiye kakurinda ariko kibabaje nuko wituye Imana inabi ineza yakugiriye uyitura inabi ibyo Imana yagukore munyarwanda munyarwanda kazi dufite ubuhamya bwaho Imana yadukuye dufite amateka yacu yo tuzi hari abantu Imana yakuye ku cyavu from nothing to something ibashira hejuru abantu Imana yakuye mu busabusa ibashira hejuru abantu Imana yakuye hasi cyane mu mfufu ikabishazanya n'abarangira abo bantu bibagirwa ineza y'Imana bibagirwa ko ari Imana yabikoze bibagirwa ko Imana ari yibarwaniriye ndagira ngo nkubwire ku kintu cyose cyurimo ibuka amateka yawe munyarwanda ibuka aho Imana yagiye gukura noneho uvuga uti Imana niyo ya mbere mu buzima bwanjye Imana niyo ngiye kugira ya mbere mu buzima bwanjye niyo ngiye guha umwanya ukomeye ku buzima bwanjye banyarwanda ntaje tutavuga ntaje tutinginga ntaje tudakome mu nsengero twahuraga tumanitse ababa ko kubwa igihugu kubwa itorero ry'Imana dushaka abakizwa baza ku birenge bya Kristo abava mu byaha ariko ndagira ngo mbabwire buri gihe cyose ingeso zanyu muzirimo ingeso mbi muzirimo Imana ndagira ngo mbabwire murimo murarusha abahanuzi murimo murarusha abashumba dusenga iki abanyarwanda tudashyize hamwe abanyarwanda tudakundana abanyarwanda tugambanirana abanyarwanda dufite amacakubiri kandi dufite komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge idushishikariza kuba umwe ikadushishikariza kuba mu bwiyunge banyarwanda dukora iki muragira ngo dusenge dute
akaga kose inzara ibyorezo biki nibiki kugira ngo Imana igende kuraho ibintu nk'ibyo nuko tubumwe tukemera kubumwe renew your faith force ubumwe burema imbaraga Banyarwanda tumenye icyo ndagira ngo mbashishikarize kubumwe muri Kristo Yesu tubumwe muri Kristo abashumba tubumwe muri Kristo Yesu itorero ry'Imana tubumwe muri Kristo Yesu Kristo adutegeka kuba umuntu umwe Kristo adutegeka gukunda mugenzi wacu nkuko twikunda itegeko ry'Imana ridutegeka kuba umuntu umwe tugakurikiza itegeko risumba andi mategeko yose kuko ni urukundo haleluya ndagira ngo nkubwire message y'Imana irimo kuduha Nuru tubwira abantu urukundo tubwira abantu gukundana tubwira abantu kugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu haleluya tubwira abantu kugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu mugenzi wawe nahura na kaga ntiwishimira kaga ke mugenzi wawe nahura n'ibibazo ntiwishimira ibibazo bye ahubwo hagarara uvuga uti mana niki wakora ubumwe mu binginzi winginge banange ubumwe mu bantu bashobora kwinginga bashobora gufata iminsi bakavuga baterekana inginge ku bwa runaka reka nsengera umuryango wa runaka abinginzi Imana irabagaya mutaye umwanya wanyu mutaye inshingano ndagira ngo mbabwire bene data reka mbabwire twitandukanye na ba Efurayimu twitandukanye na Efurayimu itorero ry'Imana twitandukanye na Efurayimu tutamera imvi z'urutarutaru haleluya dukurikize umugambi Imana dushakaho dukurikize intego Imana ishaka ko dukurikiza haleluya haleluya haba uruganda mukama yebazibwe haleluya kino kisere kigumunyo Haleluya. Turashaka kukibamo turabanyamwuka. Turashaka kukibamo turabarivayivoristi. Turashaka kukibamo turabanyabubyutse dufite ububyutse. Haleluya. Turashaka kugihagarara. Reka mbabwire iminsi iyo turimo ni iminsi ikomeye. Umunyamwuka utabireba sinza aho ahagaze ntaheruka hari gusenga. Turi mu gihe kigoye, turi mu gihe kinanije umugenzi. Turi mu gihe kinanije iyi si. Buri muntu wese uwo ari wese ngira ngo arakireba yaba abahanga. Barakireba bakagisobanukirwa turi mu minsi ikomeye turi mu minsi ikomeye iyi minsi itandukanye niyo twigeze gucamo nyamara tutabaye maso twahura n'ibibi nyamara tutabaye maso twahura n'ibiza birenze za corona nyamara tutabaye maso twahura n'ibiza birenze za Ebola nyamara tutabaye maso n'ibindi biza byahaguruka nyamara tutabaye maso twahura n'ibirenze za tsunami banyarwanda banyarwanda kazi mushake mu maso h'Imana ndabizi ko musenga itorero ry'Imana tumenye ko rivayivi igomba guhaguruka muri iki gihugu haleluya Imana yadusezeranyije amasezerano akomeye Imana yatubwiye amagambo ahambaye nk'igihugu itubwira ko aritwe tuzageza ububyutse hirya no hino ku isi reka twibukizwe ntego z'Imana reka twibukaye amasezerano Imana yaduhaye Imana ishimwe cyane haleluya uhagaze mpagaze mbese urufatiro rwawe rubakitse Haleluya. Ariko nubwo bimeze gutyo, hari ijambo rinkomeza rikavuga ngo nyamara urufatiro rw'Imana ruracyahagaze, ruracyariho. Rendere boshekereba, ruracyariho. Ngo rwanditsweho ngo Uwiteka azabe. Imana ishimwe cyane. Ab'Imana irabazi. Abarimo kugenda bugufi bwayo irabazi. Kandi ikimenyetso kibariho. Haleluya. Ikimenyetso baragifite. Bene data uhagaze ute torero ry'Imana uhagaze ute bashumba bakozi b'Imana basaseridoti abihaye Imana duhagaze hehe kugusenga duhagaze hehe kugaragaza umurongo nyakuri duhagaze hehe kubwira intama cyangwa se kubwira abatuyoboka tukababwira umugambi w'Imana icyo ushaka bene data reka duhaguruke duhagarare reka tumanika amaboko nicyo gihe cyacu torero mushumba mu bishop mu apostle reka duhaguruke tumanika amaboko evangelist mu burizi w'injiri reka duhaguruke tumanika amaboko Imana iragushaka uruhare rwacu turuhagararemo duhagarare muri position nzima haleluya irifu kumenya ngo mpagaze mu ruhande rwiza mpagaze kuri kote nziza Imana ishimwe cyane reka mvuge ibintu birindwi Imana ishimwe kandi Imana impaye umwuka wo kubisobanura ibintu birindwi Imana irimo gushaka ku Banyarwanda
Hallelujah. Ibintu birindwi Imana ishaka ku Banyarwanda ko twakora tukabona mu maso hayo ko twakurikiza tukabasha kubaho mu buzima bufite intego tukabasha kubaho mu buzima bufite ishusho tukabasha kubaho mu buzima bunezeza Imana tukabasha kubaho mu buzima ubuzima bugari bwagutse buri vast. Hallelujah. Imana ishimwe cyane. Hari ibintu Imana idusaba ikintu cya mbere idusaba urukundo. Urukundo Banyarwanda. Sanga mugenzi wawe umwanga ukamugambana ukamucuri n'ingono ukamugira gute cyane cyane nibyo dusiga tubibona no mu bakozi b'Imana. Akagambane ukabona umuntu aranga mwene se Bibiliya iravuga ngo ubanga mwene se wese n'umwicanyi ise ni stani. Imana yaduhaye ikintu gikomeye cyo gukurikiza ni itegeko rikomeye rigomba kubahirizwa n'uwari we wese ukomeye uworuheje ni itegeko ryitwa gukundana. Kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Udakunda wese ntazi Imana. Udakunda wese ntazi Imana. Gukundana gukunda yaba ari mugufi yaba ari muremure yaba ari insobe yaba ari igikare yaba atunze yaba adatunze kunda mugenzi wawe nkuko wikunda. Kristo adutegeka itegeko ryiza kandi riroroshye. Kunda mugenzi wawe. Yesu ashimwe cyane. Kunda mugenzi wawe nkuko wikunda. Bavandimwe ndashaka mbabwire niba tudakundanye abisi bazakundana bate? Niba tudakundanye abisi bo bazakundana bate? Hari abantu bajya bavuga ngo mvuga mu ijwi rirerire. Nibyo koko mukwiye kumva. Mukwiye kumva. Niba tudakundanye abisi bo bazakundana gute? Bazamenya urukundo rwa Kristo bate? Urukundo biratubabaza iyo tubonye umugabo n'umugore ngo barwanye ngo bakubisanye za majagu ngo bageze gute. Uribaze aba bantu bashakanye ngo bari babyaranye abana barindwi batanu batandatu. Aba bantu bashakanye bakundanye umugabo akahemukira umugore we umugore agahemukira umugabo w'umwana agahemukira umubyeyi we. Bene data dukundane. Twibuke itegeko ry'Imana icyo ridusaba. Ridusaba gukundana. Ridusaba gufatikanya solidarite dushyire hamwe bavandimwe tubumwe twubake urukuta rukomeye rw'amabuye twubake urukuta rwitwa urukundo. Umunyarwanda kundane na mugenzi we tube nk'abayahudi tube nk'abayisirayeli. Umuyisirayeli ajya mu gihugu runaka agomba gushaka mwene waba aho acururiza aho akorera iduka akoreramo kugira ngo agende kumubera customer. Kuki twebwe abanyarwanda tudakwiye kugira uwo muco wo gukundana komeye kandi dufite amateka akomeye? Bene data turavuga gutya tukavuga mu ijwi rikomeye mu ijwi rituje mu ijwi rihuruza ry'imbabazi. Ukabona abantu babapfapfa ukabona banditse ibintu bibi cyane ukavuga ukabona kuri komante ukagira ngo ntabwo ibari byo twigira. Kandi reka mbabwire ni mutaba maso banyarwanda banyarwanda kazi. Nimutaba maso torero ry'Imana tuzagirwaho n'urubanza. Dukwiye kuba maso tukamenya tukareba tukasenga tukajya mu mwuka tukamenya iyo turi mu mwuka abantu baradushaka tukababwira umugambi w'Imana bakihana. Abakizwa baza benshi kuri Kristo. Ndimo ndatanga message y'impuruza ku bantu bose kugira ngo mumenye ngo turi mu gihe kigoye kugira ngo mumenye ngo turi mu gihe kibi. Umwanzi Satani ahagurutse kurwanya itorero ry'Imana. Umwanzi Satani ahagurutse kurwanya ubwoko bw'Imana. Bavandimwe Banyarwanda, kuki mutagomba kumenya kuki mutagomba kumenya ibihe? Kuki mutagomba kureba ibihe mukavuga mutari ku iki gihe koko kirakomeye? Kuki mutagomba kumenya mutari koko ko uyu musozi tugezeho nibiruhanya? Kuki mutagomba kureba abanyamwuka cyane cyane ni mwebwe ndimo kureba? Kuki mutarimo kureba kuki ariko ngo ku gihe cya Yesu avuka ngo abanyabwenge abahanga ngo barebye mu kirere bamenya n'ikinyenyeri ivuga
kuki mukomeje kuba abapfapfa mukaryama za saa cyenda zanyu zo gusenga mukazibagirwa, kuki mudahaguruka ngo musenge, kuki mudahaguruka ngo musengere itonero musengere igihugu, kuki mudakwiye guhaguruka ngo dusenge tubufatane urunana, habeho revival, habeho ububyutse. Umuntu asenga wumva runaka kohereza message akubwira ati duhaguruke dusenge, dusenga yibiri, dusenga yitatu, habeho icyo kintu. Abo Ruganda muzukuke ekisera kituse banange, muhaguruke tubumwe, muhaguruke dusenyere umugozi umwe wo gushaka mu maso h'Imana ukomeye uworoheje. Rendere boshekere bakori mama shendere ya baba, muhaguruke tubumwe, muhaguruke dushake mu maso h'Imana. Nibwo ibyiza bizatuzaho, nibwo ibyiza bizatuza, nidukore ibyiza nibwo ibyiza bizatuzaho. Kuki twirengagisha aho Imana yadukuye? Kuki twirengagisha imbabazi Imana yatugaragarije? Yo, hari amateka yigeze aba muri iki gihugu ababaje, abantu bakavuga batahari kari agahugu bazakomeka ku kandi, abantu bakavuga batahari kari agahugu kazagenda bakibaza abo muri East Africa bari batangiye kuvuga bati wenda barakomeka kuri aka, wenda abandi barakomeka kuri twebwe, wenda abandi bara, ariko ayo mateka natwereka igihe tugezemo. Ntavuga ati reka turusheho gushaka mu maso y'Imana, ntavuge dushake Imana twibuke Imana ibyo yadukoreye, ahubwo Abanyarwanda tukadamarara, Abanyarwanda twaradamaraye. Hayiwe, kuki utibuka aho Imana yagukuye? Kuki utibuka icyaro kibanye Imana yagukuyemo? Kuki utibuka aho Imana yaguhagurukije? Kuki utibuka ngo iwacu twakingishaga kugi ndetse n'imbwa yageraho ikagasunika, ariko uyu munsi ukingisha metalike, ariko uyu munsi ukingisha protaye zivuye Dubai, zivuye China, ariko uyu munsi wageri wa wasanga ku marembo ya hariho kamera za security. Banange ndashaka mbibutse ibyo Imana yaba, iki Imana itabakoreye ni igiki? Iki Imana itakoze ku buzima bwa, ni iki mwashinze Imana itakoreye umunyarwanda cyashobora gutuma tugenda tukadamarara, tukibuka tukibagirwaho Imana yadukuye, tukibagirwaho Imana yatuvanye, tukibagirwa imbagara n'ibishogoshogo twaryamagaho tukaba turyama kuri za kumagodora? Ha, ujya mwibariza ukavuga uti mumbariza igitanda cya 6x6 cyangwa se kabiri kuri kabiri, iso ni mezi rugenda ukavuga uti munshakirye, ukagenda aho bagurusha amagodora za matera imifariso, ukagenda ukavuga uti ni mumpa umufariso ufite peseri ya 25 wa mupfava, kuki utibuka ngo Imana yankuya? Iyo ugiye muri bon, iyo ugiye aho bagurisha amamodoka uragenda ntabwo ushobora kureba akamodoka ka miliyoni ebyiri, oya uragenda ukavuga uti rengiro va zirahagana he, uti V8 zirahagana he, TXL zirahagana he, Hyundai zirahagana he, BMW zirahagana he, Land Rover zirahagana he, Benz, Mercedes zirahagana he, Beneta, kuki utibuka uti Imana yankuye ahanga? Kuki utibuka aho Imana yagukuye ngo nurangize uvuge uti ariko nkwiye gukora uruhare rw'Imana? Ni iki kintu Imana igushaka? Iragushaka ngo umenye aho Imana yagukuye. Abanyarwanda twibagiwe aho Imana yadukuye, icyo ni icya kabiri. Nubwo atari wo mwanya cyakagombye kujyaho, ariko Abanyarwanda twibagiwe aho Imana yatuvanye, twibagiwe ubuntu bw'Imana. Dore hari ibintu Imana irimo kudushinza, nicyo ni icyaha dukwiye kukihana. Twibagirwa ubwiza bw'Imana, twibagirwa ubuntu bw'Imana, ahubwo turadamarara, turadamarara, twigira hariya tuba bakadahwema. Aho ninde usambana? Ninde uri muri roji bunaka urimo gusambana n'utwana tutuvubuka tw'imyaka 20, 21 ngo tugipfundure amabere tukijya mu mihango? Ninde se wa mupfapfa we? Wibagirwa aho Imana yagukuye, ko yagukuye mu isayi ikagukura habi, ikagukura mu muryango w'abatindi wavukagamo, ikaguhindurira amateka ariko ukaba warayibagiwe? Kuba warayitiriwe bikubwira kugenda ugakora ibyaha, ugakora ibibi, ukagambana, ugakora ibibi, ugakora amahano, ugahemuka. Nk'abantu mwe, ni kuki mutibuka? Murashaka Imana yongere gushishya no?
murashaka imana yongere gushishana nicye kintu kizakwereka ko turi mu gihe cyo gusenga muragira ngo simani hanuri izuba rimanuka aho nibura metero 10 muragira ngo imana imana urukwezi kongere kumanuka aho kilometa rimwe muragira ngo simani yongere amazi n'abantu mwe mukwiye kumenya ko igihe cyo gushaka imana kigeze abapfapfa bari kuri za cappuccino abapfapfa bari kuri za african tea abapfapfa barimo kurya za baga abapfapfa barimo kugira guta abapfapfa ni gihe cyo kwambara ubusa ni gihe cyo kugira guta hayiwe yabaga mwamenyaga ku gihe cyageze yabaga mwamenyaga ku gihe cy'Imana cyo kuza kubonana urubanza namwe kigeze mwakagombye kumenya mutimana niki twakora kugira ngo twongere tugire ubumusabane na twongere tugire ubumwe nawe habwa ari gihe cyo kujya kugaragaza ubupfapfa bwawe uvuga ngo nge dore nje mbareba ku ma social media amwe namwe nkayoberwa nkabuyoberwa ico murimo bashumba bene data nje mbareba nkabitegereza nkareba ikintu murimo kibaza nti ariko aba bantu bazi gihe cyabo nukuri reka mbabwire kandi mbahanurire nimukomeza gukora iby'ubuswa n'ubuginga mukananirwa kuvuga iby'Imana mukananirwa gukorera Imana mukananirwa gushaka mu maso y'Imana mukananirwa kwamamaza impuhwe z'Imana nukuri Imana ifitanye urubanza namwe kandi nta gihe cyo kugira gute nta gihe cyo kongera gukererwa igihe dufite tugikoreshe neza Bibiliya dore kitubwira mu gitabo cya Matayo ngo kuva ngira ngo nibice 12 ngo kuva mu gihe cya Yohana umubatiza ubwami bw'Imana buratwaranirwa ngo kandi ntwarane zibugisha mwimbaraga tugeze mu gihe ubwami bw'Imana bukeneye intwarane ni gihe cyo gushakisha mu maso y'Imana mu buryo bushoboka n'ubudashoboka ngo agapfukamunwa ngo kambuza gushaka Imana mu rugo rwawe wa mupfapfa w'Imana wawe ntabwo ihari mu cyumba cyawe wa mupfapfa we ntabwo Imana ihari ibyo bikwibagize bituma usubira mu byaha bituma usubira mu bintu bibi bituma wibagirwa ikima aho Imana yagukuye Banyarwanda twibuke aho Imana yatuva iyo wibutse aho Imana yagukuye uravuga uti ariko niyo yahabaye ibyo kurwanyaga byanganaga iki ntabwo wakagombye kuba warabaye nk'abandi ntabwo wakagombye kuba warabaye nk'abandi wa mupfapfa we umbabarire nkutuke ariko kandi ndimo ndagutuka nk'uko bibiri bivuga abapfapfa omusiru iyo bakahava akazimba akubaka wanyu yuba asenya hwajya akubaka hwava ni kuki tudakwiye kwigira ku bintu tukigira ku bihe reka mbabwire iki cyari gihe cyo kongera kwiyunga n'Imana tugashaka ubusabane n'Imana kandi reka mbabwire Yoshua ni uvuga aya magambo ati naho nimutayikorera nimutagira gute nimudahindukira ati nge n'urugo rwanjye nge n'umuryango wanjye tuzakorera Imana yabibwiraga bene wabo b'Abisiraheli arababwira ati ariko niba bitawe banejeje niba atari byiza kuri mwe njewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka niba mutari maso ngo mukanguke ntabwo ari igihe cyo kunezerwa ngo ugere kukuguru kukundi wifata utya aho ari igihe kiza turi mu gihe kibi isi iri mu gihe kibi ibyorezo bibaye byinshi ndetse n'ibindi byinshi bihiga umukristo bihiga umuntu satani ageze mu gihe cye cyo gukora ku mugaragaro ni kuki tutagomba kuba maso ngo dusenge bavandimwe baki bishop ba rivalence ba bishop ba apostles ba pastor ba evangelist cyo gushaka Imana atari bya bindi byo kwirya ni gihe cyo gushaka Imana n'imbaraga zacu n'umwete wacu ya igikombe kitwa baka cyatumye amaso yanyu ameneka mwibagirwa kureba mu kirere ngo mumenye iki Imana ivugana namwe ngo baragende baravuga bati babanyabwenge bajya kuramya Yesu baravuga bati hari inyenyeri tureba mu kirere bamenye igihe Imana irashaka ko umuntu amenye igihe agezemo igihe cyawe ni igihe turimo ni iki erega Imana ivuga kwinshirana narotesha erega Imana itanga inzozi erega Imana ishobora no kugaragaza ikintu mu kirere erega Imana ishobora no kugaragaza ikintu ku butaka kugira ngo ikwereke igihe uhagazemo icyo ari cyo gushaka Imana Yesu ashimwe cyane kwibuka aho Imana yadukuye aho yagupfuye se uracyahibuka uracyibuka nyagucwa kwararaga mu kazu k'ibyatsi
urakibuka aho Imana yakuvanye ubu butumwa burakakaye nta birungo bihari nta tayari irimo nta kipe magirimo nta tungurusumu nta teye nta mudarasine birakarishye gusa n'igikukuru iyi message n'igikukuru n'igikukuru nazanye n'igikukuru Imana duhaye ariko kandi igikukuru nitwemera tukumva nitwemera tukakomeza turaza kugera ku ntego Imana ishaka ibi bintu birindwe ni mubikurikiza murababaza kandi ibi bintu birindwe ni mwabikurikiza mwabana muraza kubona turya ibyiza byo mugihe bibiliya dore kitubwira iratubwira ngo kandi mwakumvira mukumvya ngo musarye ibyiza mugihe birambabaza cyane kubona abantu aho njya nshengenda kabona abantu baratamaraye bari mu magambo bari mu bipindi ntabwo ari igihe cy'igipindi ntabwo ari igihe cyo kubyina kamucerenge ntabwo ari igihe cy'ibimansuro wa mupfapfawe ntabwo ari igihe cyo gusambana ntabwo ari igihe cyo kuvuga ngo mfite amafaranga reka n'igifaranga ayibambi wagwisakagwe ugwishije ishano kwihana ni nacyo cyakagombye kuba cyambere kwihana bene data kwihana mani radushakaho ikintu gikomeye kwihana kwenenya wihane urabizi ibyaha byawe shisho ry'Imana niyo uri mu kinabiro niyo uri muri bathroom ishisho ry'Imana rirakureba rirareba ibyawe rirareba uburiganya bwawe rirareba ibyaha byawe nange ndi umunyabyaha by the way ariko nzaho njya kwihanira nzaho njya gusabira imbabazi nzi ko ngomba gufata iyi minsi nkaniha nkavuga kubw'ubugingo bwanjye ari ngombwa ngo abaharaba umuntu koko ariko bibiliya iratubwira ngo ariko se dukora ibyaha ubuntu busage bibiliya ikanatubwira ngo kandi nibo wanarakaye niko itubwira ngo izuba ntirikarenge ikirakaye koko urakare bigeze aho bituma wica umugore wawe koko uburakari bugeze aho butuma wica umwana wabyaye koko uburakari butume wica umugore washatse wakubyariye abahungu akakubyarira imfura akakubyarira bucura akakubyarira ubuheta wa mupfapfa we bitume wirengagiza bitume ugenda kuri house garo kumukobwa gukorera mu rugo ugenda uvuga uti turyamane uri umugabo koko wirengagiza umugore wawe wagiye gutere tumubwira ngo afite amaso meza areba neza areba nk'inyana ari koko wa mugore we bitume uhindukira ugahindukirira umuzamu ibyaha biragwiriye mu isi bitume wirengagiza umugabo wawe gukoya akajya kugukwikana ranje mwahindukiye tukihana kamere ya zacu mbi tukihana erega ndabazi muri bene wacu ndabazi turavukana ndabazi nduwanyu ndumwe muri mwe ndabazi iyo mbwira abo nsi biranyorohera ndabazi kamere zacu kamere zacu ndazizi ndazi igomwa ryacu kuki tudakwiye guhaguruka abanyarwanda tukihanira igihugu tukihanira itorero Yesu ashimwe cyane iyi mesaje harabitari buryohere kuko ntaje kubabwira ye ibi nibi harabitaryo nababwiye ngo ni igikukuru irasharira n'umuravumba n'umuravumba n'umubirizi n'umubazi kuki tudakwiye kuba maso tukabera maso ubugingo bwacu niki gituma turangara niki gituma ducererwa twihane ibyaha byacu turabizi twihane ibibi byacu umwana yihane umubyeyi yihane umugabo yihane uwari we wese ku rwego ahagazeho kuri yihane ku cyubahiro cye yihane nibwo ibyiza bizatuzaho nk'uko ijambo ry'Imana rivuga nibwo tuzarya ibyiza byo mu gihugu haleluya umva ikindi Imana idushinze
nako ikimani dusaba ubwiyunge kwiyunga tubumwe muri Kristo Yesu tubumwe nk'umunyarwanda tubumwe nk'abanyarwanda bari mu ngo byimwe iduhetse ari rwo Rwanda kabantu bavuga ururimi rumwe twiyunge tumenye gusaba imbabazi ariko zituganisha ku bwiyunge twarahemukiranye twiyunge twarababajanyije twiyunge twarakomerekejanyije twiyunge twiyunge ariko ubutunanire butunaniza iki ubwiyunge butunaniza iki kuki tutagomba kwiyunga tukavuga duti twarababazanyije twagize gutye twiyunje ariko uyu muririmbyi ni kuki atabaha isomo Mani Marite ntabwo nge ndumufana we ariko mfana ibyo yavuze mu ndirimbo ye aravuga ngo twakwibutse icyo dupfana ko kiruta icyo dupfa Banyarwanda mwakwibutse ko icyo mupfana ari ubunyarwanda tukirinda icyo dupfa tukakirinda ayo macakubiri tukayirengagiza tukumva ko tukuba ku Rwanda twifuza iyo ukunda igihugu cyawe ntukigamba iyo ukunda igihugu cyawe ntabwo wakwifuza ko hari ikintu kibi cyakibaho kuki tutakwiyunga kuki tutakomeza iyi nzira y'ubumwe n'ubwiyunge tukayimakaza tukayiyoboka niki gishobora gutuma tubwirengangiza ubu bumwe ndababwira nk'umunyabwenge ariko kandi nzi icyo mvuga nzi icyo navuganye na data nzi icyo navuganye na data narabwiye mu minsi ishize ngo mvugira mu migani kandi data buja niyavugiramo agomba kunyigisha neza nkavuga ijwi nk'irye inka yabi inka umwana wayo arabira kuvuga ko inka n'ukwabira imwe nirabira intare iratontoma n'intare ntoya imigunzu nayo iratontoma nanjye Kristo ko avuga avugira mu migani ngomba kuvugira mu migani kuki tutagomba kumenya icyo Imana irimo kudushakaho mwabantu mwe tukamenya ngo igihe tugezemo nicyo gushaka mu maso hima kwiyunga twiyunge bashumba basase mugaragaza uruhare rwanyu mu bwiyunge nimutabikora dore inkoni y'Imana bari hejuru dore urubanza rubagiyeho n'imiryango yanyu nimugerageze tugaragaze uruhare rwacu kunga abanyarwanda nibwo ibyiza bizatuzaho nk'abashumba nibwo tuzabiba imbiba imizabibu tukayirya abana bacu bakayirya bakanezezwa nayo nibwo tuzorora amatungo akabyara ntaramburure tukanywa amata tukanezezwa nayo niki gituma bitunanira twagerageje gushyira hamwe tukagerageza gushyira hamwe tugasenyera umugozi umwe bene data kuko pe bimera nk'igihe cya Yona Yona ngumana iramubwira iti nyamuneka gitarushishe iyi ni ginenewe ineneve ndamubwira iti jyayo aravuga ati hari abashumba Imana ivugana nabo bakavuga bati reka izabinyuze muri ba runaka ba Rwema nibo babazi bagize bafi ariko ngo ahitamo hari abagiye itarushishi kandi baratumwe inenewe bigira itarushishi itarusise bariho bigira baravuga ati reka nabivuga bikagenda bite hari izabinyuze mu bandi baribo bazasenga yarakubwiye gusengera igihugu ahubwo ukigira mu bindi shisho ry'Imana rirakureba aho wayihungiye igundi itarusije ishisho ry'Imana rirakureba
ngo yanaragenda ajya mu nyanja ajya mu bwato mu nkuge inkuge ni nk'amato aya mato tubona manini ngo yigira muri underground ajya hasi muri cave mu yari hasi hafa aho ngaho ngo aragenda asaba icyumba gifite umutekano nta rusaka ari ngo arasinzira ari yorosa ari fureba habwa ari cyo kwifureba ahubwo ni cyo kwambara ibigunira tugataka Bibiliya iratubwira ngo hari igihe cyageraga abantu bakambara ibigunira ngo bagataka bakaboroga bati bakamanika amaboko ariko kandi ku Imana ariyo duhaye isezerano ngo nihagira umuntu uzazamuka akajya ku musozi ngo Imana ibibwira Salomoni ikamubwira ngo kandi sura y'Imana hagira umuntu uzagira ikibazo hagira igihugu cyahura na kaga igihugu cyahura n'inzitizi hakagira abazamuka hari mugiga ni corona tureba akamanika amaboko nzabakiriza igihugu nicyo gituma mutazamuka ngo mugende nkuko imbaraga zanyu zingana mugende mumanike amaboko muboroga muti nyakubaho Imana hari icyo wadukorera yo nangwa aragenda yigira aho ngaho arifure barasinzira inkuge igira umuraba Kuyinkuge tuyirimo twembe. Mwaretse tukaba maso tukayibera maso. Kuyinkuge tarimo rwema wenyine. Kuyinkuge tarimo umuryango we wenyine. Kuyinkuge tarimo runaka wenyine. Ko twese tuyirimo mwaretse tukaje imbere y'Imana. Mwaretse tukinginga tukareba ko inkuge yacu yarokoka. Tukareba kwitahura n'intaza. Mwaretse tukareba Mwaretse tugahagarara ma tugahagarara kigabo tukareba kwinkuge turimo yatushikana amahoro aho tugana tukareba ko tutagwa kukirwa kimerita mwabantu mwe mwaretse tukaba maso tukamenya ikimana idushakaho tukimakaza ikimana ishaka tugakundana tukamamaza gukundana tukamamaza urukundo tukamamaza ubumwe tukamamaza ubwiyunge kandi tukihanira kweka imitima yababaye ku bwacu ni myinshi imitima yakomeretse ku bwacu ni myinshi kuki tutaba maso yango tuvuge duti mani iyi mitima yababaye mani iyi mitima ya ngai mani iyi mitima yageze ni ku bwacu nutubabarire ni ku bwacu nutubabarire turaza gusaba umugaragu w'Imana Theo nabandi bashumba bazajya baza hano bajye baza babanze bazane message zururutse imitima message zifite aho zikebura abantu babasha zikebura abantu zibakure mu byaha zibakure mu byaha icyo nicyo bashumba nabasaba kujya mujya kumbuga atari ukugenda nka rwazire kugenda kujya kwidagadura ntabwo ari igihe cyo kwidagadura mwabapfapfa mwe ntabwo ari igihe cyo kwidagadura ni kuki tarimo kumenya ikimana ivuga ni kuki tarimo kumenya ubukoko ni giye cyo kubwira abantu ngo tujye mu Dubai ni giye cyo kubwira abantu ngo tugiye nusa runaka ho ngi Kongo Thailand US USA Europe Australia koko ni giye cyo kubabwira ibyo cyangwa ni giye cyo kubabwira kwita ku iherezo ryabo no kubugingo bwabo mwabapfapfamwe mwaretse tugahindura page tugahindura inyuguti za Bibiliya twari twaragize twarahinduye tukagaruka koko tukabwira abantu duti none wigikwiriye nuko ubwami bw'Imana buregereje tukababwira duti amazi si yayandi mwoge mpagaze koko ni ajibambi nige turimo turumva hirya no hino abantu ngo barimo baranywa inzoga ngo abantu barimo bararwanda bavuga bati reba tireka tugende bataho barokore bamenye ko inzoga ziryo ariko kuko mbabaza nige cyo ko ikintu waretse mu myaka 10 mu myaka 20 ishize corona nizo ugende usubire kugacuma kurwagwa kumusururu usembuye urimo kuri barete tusubire kuri ye muntu usubire kuri muri ture usubire ayibambiwe usubire kuri tunuri abo bapfapfa wirengagije ubuntu bw'Imana wirengagije ikimana yagukoreye kugarukira Imana twaraguye twagiye kure y'Imana twararorongotanye mwaretse tukagarukira Imana ku Imana idushaka mwaretse tukagarukira Imana tukamenya gusenga
byiza dufite ariko se mwaretse tukanasenga tugasenga imana tukayibwira ngo mana ariko ninde muntu itagiriye neza iyo mana utayishima ninde witakoreye ibitangaza ninde ninde itakoreye ibitangaza ninde itahinduriye izina ninde muri mwebwe twarwaniye urugamba ninde muri mwebwe itakishije uburwayi bukomeye n'abanyamahanga babunaniwe n'ibitaro bikomeye babunaniwe babiri ninde itakuye ku cyavu ninde itahaye agaciro ninde tagiriye neza ninde wariyinginze ninde wagiye imbere yayo ikananirwa kumwumva ninde mubayitakiye bakeneye urubyaro itahaye urubyaro nabitararuha izabikora ntabwo mbakomerekeje natwe dufite ubuhamya bw'iby'Imana yakoze Yesu ashimwe cyane kuki tudakwiye kugaruka kuki tudakwiye kugaruka ku mana tukavuga duti mana twari twararongotanye ariko turaje oh ndimo ndajya ku musozo w'iyi message ariko Imana imbwira iyi message yari babaye irambwira ngo bwira bene wanyu mbese Imana basubize cyane aho cyagiye mwayishaka mwayisabiraga mwayisabiraga burangiti mbese Imana basubize ha handi mwacana gitodoba mbese Imana basubize handi mwazunguzaga igishirira kugira ngo mubone aho mujya kuryama mwabapfapfa mwe Niki Imana itabakoreye Imana irarambika Imana yarabambitse Imana irambika yarabambitse Imana ibaha icyubahiro Imana ibaha ibyo nta kintu Imana itabahaye nta kintu mwashinze Imana nta kintu mushobora gusha nta rubanza mwashinga hariya ngo muburane n'Imana muyitsinde nta kitabakoreye nta hantu itabashyikije nta hantu itabagejeje nta cyubahiro na kimwe itabahaye ariko mwibagiwe Imana mwibagirwe impuhwe z'Imana mwibagirwe imbabazi zayo kwije murabigenza mute kwije murarebana mute ijisho kwije kubareba igitsure murayireba mute kw'Imana ije murabigenza mute he kw'Imana ije kubashi impaka muzabigenza mute yarabagiraga inama kw'Imana ije kubaburanya muzabigenza mute kandi yarababuraniraga Kwimani. Iyi sira ryoshye yuzuyemo amakuba iyi sira ryoshye yuzuyemo amarira iyi sira ryoshye yuzuyemo agahinda iyi ngiyi ha iyo abaga wamenyaga ngo igihe kirageze cyo kuhindukira iyi ngiyi wamusambanye kwikuryoheye ugakuramo sida ugakuramo sirimu ubwira ryoshye wamupfapfa we ubwira ryoshye koko yakuryohera umwana wawe akagukubita ubuhiri yakuryohera umwana wawe akagukubita ishoka yakuryohera umwana wawe akagukubita isuka yakuryohera hakaba hariho ibyaha tubona nk'ibi yakuryohera ukabwira umwana wawe uti mwana wanjye akakubwira ati reka sigaho ntabwo uri data sigaho ntabwo uri mama ko kubwira ryoshye mwabantu mwe ariko abazi Imana yabo ngo bazakomera kandi n'ukuri Imana iduhaye imbaraga kandi n'ukuri Imana iduhaye imbaraga tugomba kubwira abantu iby'ibyaha bya bagahindukira batahindukira bakarimbuka dore ijwi ry'imbabazi riracyaza dore Imana iracyakomanga dore Yesu Kristo aracyakomanga ku rugi rw'umutima wa nyamara umve ko ijambo ry'Imana uko rivuga ngo ni wumve ijwi ry'Imana ntiwinangira umutima wamupfapfa we cabo gufite usenga iyi sira ryoshye zuyemo butinganye umwana w'umusore ananirwa kumenya uw'igitsina cye cyagene wagenda ashaka umusore mugenzi we koko ubwo iyo sira ryo umugore umukobwa asigaje ashaka kwigira umuhungu agashaka kwigira umuhungu ubwo iyo sira ryoshye iyo ndarangije ibisigaye nzabiheraho ubutaha ariko dukwiye kumenya Ikimana dushakaho niki? Ya! Hari kwa
yakagahinda yakagahinda nagese maze guhabwa iyi message maze kubona ko Imana yabakuye kabambika izahabu mwarambaraga ibikomo byo kubijere kane kabambika imikufi y'izahabu ikabambika ikabakura from victim mukaba ba champion narababaye kuko yabimbwiye ndabiyerekwa narebaga tele narebaga nkureba kuri screen nkureba kurekara irambira iti cyo ntabakoreye ni iki bene wanyi cyo ntabakoreye ni iki cinshinze mwana wanjye nange ndareba ndumirwa ndeba bimana ndeba buri muntu wese ikina cyangwa se cyo bimana yamukuraga nkareba aho yamushyize reka mbabwire ntabwo Imana yabazamuye ahubwo yari yarabatumbagije ntabwo Imana yari yarabatunze inkoni ahubwo yari yarabatunze ipoto niko nabisobanura ariko mubabaza Imana ariko murakaza Imana ariko mukora mu ishisho ry'imboni y'Imana kuko ni kuki mudakwiye kugaruka tukajya gupfukama tugashaka mu maso y'Imana tukongera tukavuga ngo mana tubabarire nitwe twari tubona abisirayeli tubona itorero ry'Imana rigaruka nababwiye bene data iyo twubagarukaga baragarukaga Imana ikavuga ngo mbagiriye ubuntu baragarukaga Imana ikavuga abahanuzi bakongera agahano bati ndaje haraho tubibona muri Yeremiya 29:11 aho Imana yavugaga ngo rega nzibyo nibwira nzabagira n'ibyiza ntabwo ari bibi sama kuba ngo kugira ngo mbaremo umutima w'ibyo muzabona hanyuma ngo ni kuwiteka Imana avuga yababwiye iyo message kuko baboroze bakambara ibigunira bakamanika amaboko bakaboroga ni iki twasabye Imana ikakitwima kandi bayisabye inyama igwisha inkware inkware ziragwa bararya ese ntabwo wabonye mano koko ahuherereye hariho nta mano y'Imana waba warabonye nta kintu cyiza cyavuye ku mana waba warahuye nacyo tewo Imana ibaho umugisha ariko abanyarwanda mukwiye guhindukira banyarwanda mukwiye mukabyigisha abana banyu mukabibwira abagore banyu mukabibwira abatware banyu bagahindukira kuko barasayishije kandi ngusabe mugaragu w'Imana abashumba bamenye igihe turimo ko ari cyo kuzana intama kuri Kristo bamenye igihe turimo ko ari cyo kugira abashumba baratubabaje bagenzi bacu baratubabaje abo bapfapfa bazabaza agi bambiwe reka ndekera aha ngaha baza turagushimiye cyane ariko wenda agataho ngaho kuri message abantu ubahaye nagira ngo turebere hamwe ese muri makeya nko kandi n'umunyamakuru mubajije abantu barakuramo iki muri iyi message umunota umwe ibiri nk'impamba irabafasha ya so Imana ijya kumpa iyi message kugira ngo nanabitangiriyemo ariko muri conclusion ni ibintu birindwi Imana irimo gusaba abanyarwanda donko iyi bisaba abanyarwanda bibisaba urwanda urumvishije abanyarwanda hari ibintu birindwi nabigiye mbivugamo umuntu uza gukurikira neza iyi message ngira ngo n'umuntu ushobora kuyitangiramo hagati ndamusaba se kuyitangira aho nayitangiriye igihe wakoraga intro bayitangira aho ngaho bakomeze bumve message y'Imana y'Imana avuga ni ibintu birindwi Imana irimo kumbwira ambwiye ngo yarababaye ngo kubgabe ne wacu ngo nta kitabakoreye cyiza ngo ariko barayirenga bayivaho bantu bajya mu bigirwa mana koko twibagirwa ko Imana yaduhaye umugisha twibagirwa ko Imana yaduhaye igihugu cyiza kigwamo imvura kikaviramo ivuba ku gihe abanyamahanga baza bakagihururira twibagirwa ko Imana yaduhaye igihugu cyiza kirimo inyubako ya mbere muri Afurika Kigali Convention Center hanyuma bakora iki Imana itanze message ni ukwihana nuko cyonyine donc iyo niyo nuzo ko turi buhurire n'Imana niyo nuza aho turi buhurire urumvishije na aho turi buhurire n'Imana ni kwigana tukavuga koko tukikubita mu gituza tukavuga dutari iki kintu koko uyu mushumba avuze n'ukuri iki kintu Imana itubwiye n'ukuri twababaje Imana bakamenya ko bya ni too much ku Imana birasa nkaho bigoye muri iyi minsi n'abantu bisubira inyuma biranoroshye cyane nyinshi bishobokamo iyo turebye nk'ubu ngubu ubona ko gusenga biragoye benshi banakunze no kujya mu nsengero kubera kondisiyo ziriyo aho usanga abantu batavuga bati bakitabira amateraniro kugira ngo murayibona cyane erega bigende bite abantu ko bagiye banatakaza inyigisho zo kuvuga ngo urusengero umuntu yirirwa na narwo aba rufite mu mutima we hararugenda tewo
cyagaze rwanditswe ngo uiteka zabe kugira ngo kugire izi nsengero tubone zikasidoro zose urumvishije none se abisiraheli bari muri Egiputa mu Misiri ntabwo basengaga imana ngo dufite uburyo ngo uyu dufite uburyo kibwo gushaka imana turi kumwe ni omnipresent urumvishije ibera hose cyarimwe urumvishije donko dukwiye kumenya ngo imana turi kumwe hano mu rugo ukamenya kwihana ntibisaba kuri buje nushaka unahamagara n'umushumba cyangwa umuhamagara umushumba w'inshuti niba utamufite ndaza gutanga contact uze kumpamagara mpatuze usabire imbabazi ku mana nk'abashumba ndagira ngo iyo tubivuze gutyo ngo nguri muntu hari abajya bavuga nguri muntu cyo usabire undi imbabazi hari imbaba nkuko utajya gusezerana ngo ugende ubwire umuturanya uti nsezeranya ukwiye gushaka padri cyangwa pastor cyangwa se imam ni nako nimbabazi ukwiye gushaka uwabisigiwe akazi gusabira nuko utajya kumurenge ngo ugende ubwire wende umutura umucuruzi runaka uti nsezeranya mu mategeko ya leta leta yashizeho umuntu wayo ukwiye kugusezeranya gitifu arahari cyangwa se undi ubifite uburenganzira niko no mu murimo w'Imana niko n'Imana yahamaga abantu bayo ibaha inshingano ibaha kandi ubutegetsi ibaho authority ububasha donc icyo rero mujye mukimenya ko dutandukanye nk'ubu urabona sinabasha gufirima kuko urabizi ni wowe niyo nuza niyo talent yawe nanjye mfite ikimana yampaye mfite umuhamagaro w'umpamagazemo nk'ubu mbwiye kujya gucuruza ntago nzi ko nabibasha umuhamagaro wanjye n'uyu ndawuze donc rero dukwiye kumenya ngo abantu tugaruke ku birenge bya Kristo twihane no mu rugo rw'umuntu yakwihana niba kandi udafite n'icyo waturira mugeza cyature ku giti cyawe mu rugo rwawe ahunga ubwira Imana uti bana babarira iki cyane tewe n'icyo nakubwira turagushimiye cyane kandi tunashimira n'abantu bakurikiranye ubutumwa bw'ubuhanuzi bw'abanyarwanda reka tubasabe kugira ngo reka nsabe n'inshuti zanjye ntaguciye mu ijambo inshuti zanjye zinkurikiranaho ziri hose turasaba inkunga ku Mubavu TV kuko uyu Mubavu TV urubaka turasaba inkunga kugira ngo dutere inkunga iki kinyamakuru cy'Umubavu TV n'umubavu.com kugira ngo tubashe kugishyigikira ijambo ry'Imana ricaho nzi ko rigera kuri bantu benshi tewe Imana ni guha umugisha kubwo umuhate wawe kandi uhu umuryango wawe kuko nzi ko wigomwa byinshi kugira ngo ukore aka kazi katoroshye Imana iguha umugisha nta mushahara ufite ariko Imana ikugenera umushahara kandi kugenera inkunga iguha abantu b'umugisha turabigusabe mu izina rya Yesu urakoze cyane n'abadukurikira rero mukomeze mudutere inkunga yabyo kudukora subscribe yaba igitekerezo kwa sira babagejejeho nabwo buri abayeretswe n'umukozi w'Imana rwose meze neza so rero turabashimiye cyane ngo aganirize abanyarwanda biciye ku Mubavu niba nawe ufite ubuhamya ufite ubuhanuzi butavangiye turabanda tukabugenzura tubugenza twebwe ijambo ry'Imana hanyuma rero ubuhanuzi butanga inama abantu bakwiye gukurikiza kugira ngo kumana ntabwo ari twavuga ngo Imana ngo ntabwo ari inyembabazi cyangwa ngo Imana irafata abantu igahondagura ahubwo haba hari n'icyo ibasaba niba ari ukumvira ijambo ry'Imana tukugira ngo abantu babashe kugaruka imbere y'Imana Imana irabikora kandi iranabikeneye biranakenewe iyo message nk'iyo ngirakenewe mu bihe nk'ibi ngibi turimo ibihe abantu barimo batenebutse cyane ariko hamwe n'Imana rero byose bizashoboka reka rero dushimira abantu kandi tunasaba ko abantu bakongera koko bagasubira ku isoko nk'uko umukozi w'Imana yari kubivuga akavuga ati ariko ni byiza ko niba wari urahantu habi igihe wari urahantu mukangara tete uvuga uti Imana ngirira neza mfasha mva hangaha ariko bikaba byaba bibabaje Imana nk'uko yabivuze mu gihe waba wibagiwe ahantu wavuye ugatangira gukora ibyo itashaka ibyitishimira ibyibona ikabona yuko wayirumbiye wayibereye ikirumbo byaba rero bibabaje mu gihe ibi byaba biba Imana ntacyo yibuza kubabara reka rero twumvire inama kandi Imana itangazo kwihana ibyaha kugira ngo abantu bahindukirire bababarirane bababarire cyane cyane mumenye neza ko Imana tuyivuga ariko ntabwo tuyivuga nk'uko twayibona nk'uko muri kubona Rwema ubu mushatse wamuhamagara kuri telefone ukaza akagusengera ariko Imana ntabwo ibona mu buryo bugaragara Imana uyibonerayo muri Rwema Imana ibona muri Rwema Imana ibona muri Tewo Imana ibonera ahantu hatandukanye Imana ibona kuri mugenzi wawe umuntu muri kumwongaho hafi yawe burya Imana rero muri kumwe Imana kandi ntabwo iri kure yanyu
Imana iri muri mwebwe ni ya yindi bita ngo ni urukundo. Iyo ngiyo niyo Bibiliya ivuga, Yesu murahorana, Yesu nuko kuri, hanyuma Imana ni urwo rukundo. Urumva rero nta nubwo binagusaba imbaraga nyinshi, bigusaba icyo kintu cyonyine, urukundo no kugira ukuri muri wowe. Ibyo byose uzaba byujuje, uzaba wujuje Imana muri wowe, karakteri z'ubumana uzaba uzifite, kuko Imana nicyo iberaho. Imana iradukunda, ikaduhana, ikaduca. Iyo rero ukunda umuntu, ntabwo ubona agiye kujya mu moshya ngo urekere iyo uterere iyo, oya, ahubwo urakubakuba ukavuga uti uyu ni umuntu wanjye, ugatabara. So rero umuntu yavuga byinshi, ariko ntabwo navuga byinshi birenze ibyo umugaragu w'Imana yavuze. Natanga ubutumwa Imana yamuhaye. Turamushimiye cyane, kandi namwe twabashimiye. Mukomeze mugire ibihe byiza cyane, mukurikira ibiganiro byacu, mubishare ingano hatandukanye. Twabashyiriyeho groupe WhatsApp, tusaba ko abantu bakurikira umubavu bashaka kugira ngo ibi bitekerezo bye bigera ku bantu kure, bashobora kuyijoininga cyangwa se bashobora kuyitwiyungaho, bashobora kuza muri iyo. Murabikora mute rero? Mwandika iyi nimero ngiye kubaha, ni 0784 8812 113. Iyo nimero iri kuri WhatsApp. Nurangiza uratubwira uti ndashaka kujya muri ya groupe, hanyuma ndahita nyikwereka uyijemo. Ni groupe igamije kugira ngo abantu bakurikire ibiganiro tubagezaho, badufashe kubikwirakwiza ahantu hatandukanye. Ni groupe yo kugira ngo abantu batangiremo amakuru, abantu bafite ibibazo bitandukanye. Ushobora kujya kubona ikibazo kiri ahantu ugahita utubwira uti ahana hari ikibazo, kandi ntabwo twakibonye ku mubavu, kuki tutababona hano? Ni urugero, tukaba twazi inkuru tukayitara. Mbese turashaka kugira ngo abo bantu tubafate. Inkoramutima z'umubavu TV online, inkoramutima z'umubavu.com, abo bose turabakeneye kuri iyo nimero nababwiye. Ni mwikoreshe rero, hanyuma dukomeze tugirane ibihe byiza. Turabakunda cyane rero, bye bye.